Ok, turabasuhuje mwese mudukurikiye aka kanya undi ni Staro Technology, nanone muri kumwe na HR Robert nk'uko bisanzwe. Aka kanya rero tukaba tugiye kubereka uburyo wakuramo password muri smartphone igihe wayibagiwe, cyangwa se pattern. Ushobora kuyibagirwa cyangwa se hakagira nk'ushyiramo indi password atakubwiye, ugasanga bikunaniye gukoresha telefone yawe kandi wari uyikeneye. Aha rero tugiye kubereka uburyo ushobora kugarura, uburyo ushobora gusiba iyo password cyangwa se pattern cyangwa se pin iri muri smartphone yawe. Ubundi rero turabibutsa gukanda subscribe kugira ngo mujye mubasha gukurikirana byinshi dushyira kuri ino channel yacu ariyo Staro Technology, ndetse mukanabisangiza abandi bakabasha kumenya utuntu tugiye dutandukanye mu ikoranabuhanga twabafasha mu buzima butandukanye. Aha rero ikintu cya mbere bizagusaba, zimya telefone yawe. Numara kuyizimya, kuramo simukadi. Biba byiza iyo ukuyemo simukadi cyangwa se memory card zose niba irimo. Icya gatatu, kanda buto yo gucana uyikandire rimwe n'iyo kongera volume ya telefone yawe. Nubikandira rimwe, telefone yawe izahita yaka, ariko yake mu buryo butandukanye n'uko yari isanzwe yaka. Uzahita ubona amagambo atandukanye yiyanditse aho. Telefone nimara kwaka uzahita ubibona. Uzamanuka urebe hasi ahantu handitse "Factory data reset". Aha uzakanda buto yo kugabanya volume nizagufasha kumanuka, hanyuma buto yo kuzamura volume izagufasha kuzamuka, hanyuma buto yo kuzimya no kwatsa telefone yo izagufasha mu cyo twakwita nko kwemeza cyangwa se enter. Ibi nubikora uzaza ugera ahanditse "Factory data reset", uhita ukanda buto yo kuzimya ariyo enter. Numara kuyikanda bazahita bakwereka, bakumenyesha yuko ibyo ugiye gukora biri buhanagure buri kintu cyose kiri muri telefone yawe. Password ubwo birumvikana nayo izaba irimo, cyangwa se pattern cyangwa pin, bitewe n'icyo ukoresha ufunga telefone yawe. Numara kubikora, kubibona, uzahita ukanda wemeza ahanditse "Erase everything". Aha nubikanda telefone yawe uzaba ukoze icyo bita reset, uyirisetinze muri make. Ibi numara kubikora, telefone yawe uzaba umaze kuyirisetinga, ubundi byose bihita bivamo. Ibi nibirangira telefone izahita yongera yirisitatinge. Nimara gukora icyo bita restart, uzahita ubona yatse bisanzwe. Password cyangwa se pattern cyangwa pin, icyo ukoresha hagati aho kizaba cyamaze kuvamo, ubundi wongere ukoreshe telefone yawe bisanzwe. Aha nubikora bizagusaba icyo bita recovery kugira ngo wongere kugarura ibyari birimo niba wari ubikeneye. Ukeneye kumenya uko bikorwa, ushobora kureba mu yandi masomo yacu yatambutse, ukareba uburyo ushobora kugarura ibintu byasibye muri telefone yawe. Aha hazagaruka ibyo wari usanzwe ufite muri telefone. Aha ni mu gihe utigeze ugira ahandi ubibika wenda ngo ubashe kuba wahita ubigarura. Turabashimiye rero ababanye natwe muri kino kiganiro. N'ubundi rero ni aho ubutaha.